Urwanda rugeze kubigwi mu gihe gito. Nyamara benshi bari bazi ko rutaziyubaka. Ni mu gihe kuko intore zuje intambwe yatugiye imbere nk'abanyarwanda, natwe twiyemeza kutazamutetereza mu guteza Urwanda rwacu imbere. Urubyiruko rurangije amashuri, izina ry'ubutore rikaba inkomeza bigwi, intego ni ukubisigasira maze rukaba impinduka nziza mu kugera ku Rwanda twifuze. Umutoza w'ikirenga niwe soko tuvomaho, twe twambaye ikirezi kandi tuzi ko kera. Twahigiye guteza Urwanda rwacu imbere, tukabikora tutizigamye, ahubwo tubikunze nk'abikorera mu rugamba rwo guteza Urwanda imbere nk'inkomeza bigwi. Ubu twahisemo kubikora mu rugero rucingando ngo tugarure wa muco w'uko Urwanda rutera ahubwo rudaterwa. Imirage twatojwe iteka turayitore twese, kuko twese turi bene Imana, tugahozwa niyo sana dusangiye twese y'amaraso abadasobanya, umuco wacu ntugacike. Ubudahemuka twese twarabutojwe gutatira igihango biducike, kwitangira u Rwanda biducengere, kurunambira tubicengeze iwacu, umuco wacu ntugacike. Kuneshwa iwacu ni ikizira, tuzira igihunga no guhunga, guhurizwa hamwe bikaduhuza, kugoboka u Rwanda aho dukeneye niyo ntego yacu, umuco wacu ntugacike. Ese reka mbibarize ko nyuma y'imirage yose twabonye, abanyarwanda baba abanyantege nke bagatatira igihango, bakambura isura u Rwanda, bakambura u Rwanda isura bakarusiga amaraso, twagakwiye guheranwa n'ayo mage? Oya, niyo mpamvu tugomba kuba badaheranwa. Dusonga amage yasanze u Rwanda, duserutse itsinda itsinda umwanzi, dusanga iyo sana iduhuza twese, tube bene Imana koko, umuco wacu utava ucika. Kuva tariki ya 12 Gicurasi 2019 kugeza tariki ya 22 Kamena 2019, ni ukwezi ko kwandika amateka ku nkomeza bigwa icyiciro cya 7, ukwezi k'urugerero cy'ingando. Akarere ka Nyaruguru twiyemeje kuba igicumbi cy'impinduka nziza nk'indashyikirwa, maze intore 297 zihurira ku nkiko z'u Rwanda mu murenge wa Nyagisozi ho mu karere ka Nyaruguru, maze zihaca ingando ngo zihaca ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage. Nk'uko bitari ubwa mbere itorero ribereye hano mu karere ka Nyaruguru, abaturage bazakiriye neza ndetse biyemeza gufatanya nazo ngo imihigo yazo igerweho. Mu matorero ane afite amazina agaragaza imirage y'u Rwanda, bene Imana, abadahemuka, abataneshwa ndetse n'abadaheranwa. Intego iba kutajenjeka mu kubigeraho. Intore mu rugero rucingando zahisemo gukorera ku mihigo, maze zihigira imbere y'umuyobozi w'akarere ibyo bazageraho muri uku kwezi ko kwandika amateka. Uwambara umwambaro w'urugamba ngo atabare, ye kwirata nk'uyambura atabarutse. Ubu tugiye guhangana n'ibibazo, ariko tuzivuga ibigwi twesheje imihigo. Ariko uko mbabona musobanutse, uko mbona imbaraga mufite, uko mbona mufite ishyaka ry'u Rwanda, ntabwo nshidikanya ko ibibazo mu gace murimo muri ya midugudu muzabigira amateka. Ibikorwa by'intore mu rugero rucingando Nyagisozi zakoreye ibikorwa byazo mu midugudu ibiri, ariko zifasha n'abandi bo mu yindi midugudu ituriye icyanya cy'urugero rucingando mu mirenge ya Nyagisozi ndetse na Cyahinda yose y'akarere ka Nyaruguru. Uru rugero rucingando rwa 2019 rurangiye intore ziri mu rugero rucingando zubakiye imiryango ine amazu agendanye n'icyitegererezo cy'u Rwanda, basana amazu atarameze neza 11, bubaka ibikoni 6, bakurungira amazu 119, ndetse bubaka imirima y'igikoni 299 n'ingarani 7. Aha duhagaze rero ni inzu intore zakurungiye, kuko mu by'ukuri mbere ntabwo yari imeze neza, ariko iyo tumaze kwikurungira urabona yuko isa neza. Iyi ni inzu y'umukecuru witwa Konsesa. Mu by'ukuri twasanze yarasenyutse igisenge, irasenyuka ibikuta by'imbere, irasenyuka mu mutwe w'imbere hariya hepfo. Hanyuma rero dukora akazi ko kuyisana duhereye ku byari byarangiritse, kugeza nubwo dukuyeho amabati yarashaje turayisakara. Aha tugeze ni kwa Sentwari Vicen, aho uyu muturage twasanze acumbitse atabona n'amafaranga ibihumbi 200 byo kwishyurira icumbi yari afite. Twashatse ikibanza turagisiza, dushaka ibiti, inzu turayihagurutsa kuva muri fondasiyo kugeza irangiye. Twubaka igikoni, twubaka n'ubwiherero ndetse n'umurima w'igikoni. Mu mirima y'igikoni isaga 310 twubatse, twakoze
uyu nawo numurima dusize dukoreye Sentwari Vicente abagenerwa bikorwa bizi ntore bashima cyane ibyiza bagejejweho n'izi ntore ziri mu gero rucingando ndetse ngo kubgabo intego n'ukuzabisigasira aba bantu rwose yebe twabaraje bari baye bazo byanjye ko bimeze bambaze n'uko nari meze musanga nari ntuye ahantu mu manegeka inzu yantembyeho nuko barambwira bati ndikuzaza kugufasha shimira umubyeyi Paul Kagame n'intore ziri hano zose kuzatugiriye murakoze murakoze mwantore mwe iyi nzu yanjye ari meze nabi yarasenyutse itagira igaruriro amabati yaratobaguritse yarashize yose intore zirayisana zirayuzuza zishyiraho amabati zirahoma zirakurungira igikoni kiriho wese iriho nta kibazo numva na kimwe uretse gushimira perezida wa Repubulika Paul Kagame iyo ndyamye muri ino nzu numva nezerewe cyane ibineza neza byantwaye n'ibyishimo byinshi nkagira gutya nkatega ibiganza nkashimira perezida wa Repubulika Paul Kagame ndumva rwose ibyishimo nta mana ndishimye cyane ndishimye mu ntahiriza umubyeyi mu munda mukirize uturakagira inka n'abantu uretse kuba intore zarakoze ibikorwa by'amaboko kandi bishimishije intore zagiye zinahabwa ibiganiro yafasha mu gukomeza kwimakaza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda kumenya amateka kwiteza imbere binyuze cyane cyane mu kwihangira imirimo kugira uruhare mu miyoborere y'igihugu cyabo n'ibindi no kuzana iterambere byiza bituma mwese mugira amahirwe angana amahirwe angana imibereho myiza kandi u Rwanda ruri ku isonga twihuta cyane icyo gihe rero ya muntu wayisatiriye wayivanyemo umwanzi umwanzi n'umukene n'umukene umwanzi n'uwatindiza umwanzi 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 uvuga nabi umwanzi n'utuvusha kumwe urwiyunge umwanzi n'uhana ubunebwe umwanzi niwe wari umuntu umugi umwanzi niwe wari udavuga kurangara mu kwimakaza imiyoborere myiza intore zahawe umwanya wo kwitabira inteko z'abaturage ngo zimenye uko babana uko bishakamo ibisubizo ku ngorane abahizi zugarije imibereho yabo maze bahavane ubunararibonye buzabafasha mu minsi iri imbere ariko kandi nazo zuhawe umwanya w'umwihariko zikora ubukangurambaga bugamije kurandura imirire mibi ndetse no kujyana abana ku mashuri ibi ngibi ntabwo bisabye kubitegurira abana gusa n'abagore batwite bakeneye kurya indyo yuzuye kugira ngo wa mwana uri mu nda azavuke ari umwana watangiye kwitabwaho akiri mutoya kugira ngo abashe kugira igikuriro cyiza mu itorero kandi ibitaramo nyarwanda nabyo intore zarabikoze maze zitoza gutarama ku buryo bwa gakondo banishwa n'uko umuco wa kera wahuzwa n'ibihe bya none uretse gutarama kandi intore zanishwe intambwe y'intore ngo zimenye guseruka gitore mu ruhando rw'izindi ntore imyiyereko ya gisirikare yaje gufasha intore kumenya kumva no kumvira amabwiriza bahawe imyiyereko yahamije neza ko izi ntore nta shiti ziri mu ngamba zazo intore kandi zahawe umwanya ziridagadura zirakina imikino inyuranye ngo zisabane hagati yazo uretse gukina kandi zanagiranye ubusabane n'abaturage ba Nyaruguru maze bagacinya kadiho cyane cyane nyuma y'imirimo babaga bakubutsemo buri ntore isoje urugero rukingando rwa 2019 iri mu ngamba zo gukomerezaho nguye umusemburo w'impinduka nziza aho yaje ituruka umuntu utari ufite ahoba umuntu wajyaga mu nzi imvura yagwa akavuga ati iyi ngiyi ndabona iri bungweho umuntu wari ufite umwana ubana n'imirire mibi utabayeho neza umurimo w'igikoni hari n'utabaga afite imbaraga zo kuwikorera ari nubwo ari ibintu byoroshye cyane rero njye kubwanjye ndabyumva ko bishimye kandi natwe biradushimisha kuba hari abaturage b'igihugu cyacu ubu ngubu twavuga ko dusize mu buzima bwiza tutavuga ko basembera ni ikintu gishimishije cyane hano twakuyemo inyigisho nyinshi twakuyemo amasomo twagiye duhura n'inzobere zitandukanye rero numva turamutse tugeze mu midugudu wacu tuzabikomeza kuko hano twakoreye muri iki cyanya muri imirenge igiye ikikishije iki cyanya se cyangwa n'utugari
ntago ariho honyine hari abantu badafite aho kuba cyangwa se hari abantu bafite amazu adakurungiye ni wacu mu midugudu rero bagiye bahari ngiye ku bwanjye numva nituramuka tuhageze n'ubundi ibikorwa by'urugerero tuzabikomeza n'ubundi tugaya tugomeza tugakurungira amazu y'abaturage mu rwego rwo kugira ngo batuzwe heza kandi numva tuzakomeza gukora ubukangurambaga nkuko hano twakoze ubukangurambaga ku bijyanye no kurwanya igwingira ry'abana twimakaza umuco wo gutegura indyo yuzuye no kurwanya indwara zitandura numva niwacu mu midugudu ubwo bukangurambaga buhakenewe urubyiruko nyine rufite imbaraga kandi rufite ubushake nibo bantu bo kwifuzwa n'u Rwanda rwacu 1 2 4 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1